Umukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Katwakire Gakwege. Ladies and gentlemen, amashyi menshi cyane, twakire Gakwege Comedy. Aro. Alo? Yego, ni kuri MTN tuvugana? Yego, ni kuri MTN muvugana. Ewe, ndishimye burya kubahamagara rwose kuba ari ubuntu, ndishimye cyane. Muravugana na Queen, we tuvugana urinde? Nitwa Gakwege, ntuye iyo ngiyo za Kayonza, hirya iyo ngiyo. Ewe Kwege, tugufasha iki kuri serivisi za MTN? Ah, urumva nagize ikibazo, ndabyutse mu gitondo nsanga inka yanjye bayibye kandi nta mayinite mfiteho. Najya nguhe nimero ya mudugudu mumpamagarire. Gakwege. Oui. Kanda *151 urwego, ubundi wigurize amayinite ubashe guhamagara. Ah, yego rata, ako kantu kari ka nari nagoswe. *151, reka mpamagare mudugudu kabisa. Yes, mudugudu. Ariko Gakwe, wasaze, ngende mudugudu. Ko numva uvuga se nka Korodina, ni wowe mpamagaye se? Yego, ndi Korodine. Yewe, nibeshye nimero sha, sorry nyine tu, nibeshye nimero pe. Gakwe, umva, babureka gukupa, manza nkubwire, n'ubundi nagushakaga. Wacakiraga iki se? Rwose ndumva ngize amahirwe. Umva Gakwe, nyine ndagukumbuye, ndumva nshaka kuza kukureba. Yawe, burya koko ngo voka y'imbwa imanuka ihiye koko, n'ibibazo nagize none nawe urashaka kunsura, rwose ni ukuri banguka pe. Harya ubana nande? Oya sha, ntago nibana pe. Ubana nande? Mbana n'ubumuga, ariko nyine kuba mbana n'ubumuga ntabwo aribyo byatuma nyine utansura. Izina ry'Imana, ngwino rwose, nyaruka, ndakwiteguye. Ndaje. Oh, none se harya wowe utuye hehe? Njyewe ubundi busanzwe mba muri MoMo. Ah, yewe sha, ubwo byapfuye, naba nabuze n'ay'amayinite se nkakubonera itike apu. Yewe, ndabona Mariya nyihamagariye, kandi uyu Mariya nubwo yenda afite wenda nyine agasura kadashamaje, ariko we aranyorohereza rwose. Iyo aje nta nyaka, kandi ikindi nta nubwo ajya ngora, ikindi we anzanira n'utubuto sha. Yego rata Mariya, chérie wanjye. Ariko Gakwe, uzi ko waneye inda? Ihangane. Nzihangana se kugeza ryari? Urabona nzabigenza gute? Ariko se koko ubu bukene nifitiye koko, Mana yanjye, harya kuyikuramo baguciye angahe? Banciye 130,000. 130,000 yose? Ayo yonyine se ahubwo, ko ugomba kuma n'ibindi 100,000 byo kwiyondora. Ayiwe, uzi n'ikindi? Mubyare. Si wumva se ahubwo, chérie wanjye, ubundi se kubera ko imbere yose wari waranze ko tumubyara? Mubyare nyine, inzara izamwiyicira. Ah, Alo? Alo. None se Gakwiye, kubera iki navuye aho ngaho nkarinda ngera mu rugo utampamagaye? Ah, ziko nibagiwe we, urumva wajye nyine wavuye mu rugo nani kukubaza nimba wageze mu rugo se. Ngenda nawe Gakwiye, ariko sha, ibyo wakoze byose wanshutse. Oya, ariko maze kuba wansuye tugakora biriya se hari ikibazo? Nyine biriya bintu si wishimye se hari ribi? Ariko Gakwe, ibaze nk'ubu ngubu usanze waneye inda. Ariko se ubundi wa mugani, usanze njyewe Gakwega iboga iriseka ku matama hakaza udufosete naguteye inda, wabyakira ute buriya? Sha, naba ndiwe n'imbwa pe. Ya. Ariko chérie, umva, ibyo mvuze byose ntiwumve ko nkubwiye nabi, gusa ndagukunda. Iyo ni imitwe, nawe urimo kumbeshya. Uzi ko nta n'umutima nyigira. Nta mutima ukigira? Yego. Ariko urabeshya we, rero ubu nese umutima wawe wagiye he? Warawuntwaye. Nshimye yuko uvuze ko umutima wawe nawe utwaye ari wo wonyine gusa. We, warawutwaye rwose pe. None se nyashi zo zatwawe nande, ko nabonye ari hafi ya ntazo? Murakoze cyane. Iyi televiziyo uyifite mu kabari kawe cyangwa muri resitora yawe cyangwa hehe muri hoteli, iyi ngiyi ni ikurura abakiriya. Ngwino rero muri Kigali City Tower, umuryango nomero 18 muri ground floor, muri Samsung 250 hari televiziyo. Umva, guhera kuri pouce yo hasi kuzamura, itatu, kabiri, kugenda ukagera kuri 85, zose turazifite ku giciro cyiza cyane. Karibu. Wowe niba ugiye gukora ubukwe, ubu koko niba ugiye gukora ubukwe, ugiye kumbwira ngo kaga televiziyo we na madamu uzamumeze nk'abari guhengereza gutya, niko kantu ugiye kuri televiziyo nziza iyi ngiyi. Reka nyibise kwanza uyirebe neza. Samsung 250. Abakinga hongera inka mu bwatsi, abakinga hongera inka mu ziko.